Oya, kandi si uko muna Wafashe abantu benshi. Ayo naho. Ayo mafaranga njya. Oya, warimariza we, oya, warimariza. Kiriya, karibu, karibu. Ndagira ngo unyogoshe nkubite umucongo kumeze neza. Ubwanwa nabwo hari ukuntu nubwo butari bwamera neza, ariko unyogose biri fresh mbese donc. Mbona ubwanwa bufite nk'ubw'ikinyabwanwa. Oya da, buriho sha, buriho, ndakasweba. Ngaho za ni nuzi unyogoshe. 3000 byonyine gusa, nta Na kibazo. Bingahe? Hanyuma se n'urukwavu ndaba ngiye kujya kubyo, ndaguha amafaranga 200. Magana angahe? 200. Reka, reka, reka nkubwire. Kandi Urabizi ko byose byuriye. Utagira ngo uranyure. Nta kibazo, nshiraho sha, nshiraho, nta kibazo. Ndufite Nta kibazo. mfite igitaramo ejo bundi. Ni inote 1000 yonyine. Ufite igitaramo? Ku itariki 10 yicaye unyogosha mwana, undeme ungire fresh, ungire umuntu w'umusitari sha. Uri umusitari kabisa. Niyo mpamvu rero akaboge ko 1000 yonyine, kubera yuko byarure mwana biri hejuru. Na ariko bigize sha, naho bigize ndagaswiba, ari ibintu bimeze nabi, nuko ari iminsi iba yagize nabi. Ariko se oya, watangira kuneka, orosha mu gake. Urashobora ntabwo nabikumukira kandi. Kandi nanone umva nkubwire, hajya ubwo ni coordonné? Oya. Ninde hajya? Umukwaferi. Mukaferi, muka. Ah, ntabwo ndi umukafiri, ndi umukaferi. Hajya ubwo ni ka kaferi sha. Kaferi rero ubwo unyogoshe bimeze fresh. Ndakubwira nta kibazo. Umenyeza n'imashini sha. Okay, noneho kamanze managure imashini, urabona ko manogosha abantu benshi cyane batandukanye. Nta hariho muduterereza ngo warazanyuze, ubundi muba mwikoreye mu Wenda gushyiramo na karukora hano, nta kibazo kabisa. Karukuru. Kaba kariho hano, nta hari kaba kariho. Ntaho kari kujyamo mwa. Kagiyemo, kagiyemo. Sawa, nta kibazo, gira ntari ubundi kandi uri kuntinira mwana we. Hanyuma ubwo sise wabanza ugacanga ubwo kunuza hano na hano ukagira sha. Ntari gukorera. Oya za. Ubu utangiye kwiruka. Ubu ni kunoza uri kugira iki? Uri kujya heza. Ndi kumva ko utuntu tw'udushakarira turi kumanukira mu kibuno mwa. Reka da. Na Ariko wagira ngo wari wamenye kwiyogoshesha urwembe. Oya, naho ndongera gira. Ibi rero ni iby'abazungu, ntabwo ari ibya za cyangwa se wanyu n'imakasi mwa. Oya, ongera gira, nta kibazo. Kuri guhunga se? Oya da. Ujya gutuma mufataho kandi ntabwo biba byemewe kugira ngo mumfateho. Ubu buretse ngororoka. Ubwo ndagororoka gutya. Wari kurira muri wari ahubwo. Kuri guhengama se? Ngaho. Mwakara neza wa musivile we. Gira. Umusitari umenyere kwiyogoshesha. Oya da. Ndi kumva buruka ari kugira, ariko nawe uri gusinzi kumva Ariko imashini yakoze. uru ni urwembe rwa kizungu, ntabwo ari za Oya. zindi iwanyu bafata baharata. Banza uyizimye sha. Banza uzimye imashini, unyogoshe itari kwaka. Itarimo kwaka. Nyogoshe itari kwaka da. Aha. Hasi umusatsi guri buve. Ni kumva biri kunyirigita. Ubwo buri buve hose. Naho wanyogoshe udafunguye imashini sha. None se urukona ari urwembe? Ngaho fungura. Uru ni urwembe rwa kizungu, ntabwo ari za nzembe bakomeza bafata baratura. Naco fungura sha, fungura naco ngabugira. Ariko gira. Komona urugunga ariko. Oya da, nawe uri kubona ko nazanye se shira Shira n'ubwiki. Ntabwo ari wowe wa mbere nogoshe, sinawe ndi kwigiraho. Uretse sha. Ngo shiraho. Amanya nako. Njyewe reka kuboresha umutwe njya kubazana za nzembe zanyu mumenyereye abantu. Oya, nabiri kugira Ubundi da. ntabwo ari wowe wa mbere wayo nkawe nimumenyere inzembe z'icyaro mwana. Oya, kandi inzembe nanone kandi. Dore nguru nawe ufite urwembe mwana, reka kuntesha umutwe. Wumvise? Kakuntesha umutwe nizo mumenyereye abantu. Oya sha, ngeze ndi uruhinja ruvutse nawe. Nasi ko kuzana inzembe za kizungu zikoreshwa n'umuriro ukamenyereye iz'intoki, reka ariko ngukoresha. Oya da. Niko bimeze, kandi reka kuntesha umutwe. Niba byanze usubirane ubufaranga bwawe urebe ahantu. Ariko se kafiri wowe kafiri rero naho uri Ntabwo kugira. ndi kafiri, ndi umukaferi. Kafiri. Nta n'isoni ufite. Naco. Reka mwogoshere ibyo mwogoshesha, ureke kuntesha umutwe. Nibyanga usubirane ubusa bwawe bw'amafaranga. Naco. Oya da. Kandi nzi uko muna. Mwogoshe abantu benshi. Ayo naho. Ayo mafaranga njye. Oya, warimariza we. Oya da, warimariza. Mwogoshe abantu benshi cyane, aho no kuntesha umutwe. Ariko si ubwo cya gitaramo mfite nawe kiri buze kuba gipfuye. Ntigishaka gipfe nyine, ntabwo bindeba, ni akazi kawe. Ngaho zana imashini we uyatse. Imashini? Iyatse. Uri kuntesha umutwe mumenyere ino. Nzana imashini. Iyatse. Okay. Iyo nge nshiraho yatse, nawe dufite igitaramo nta cyahita gipfa mwa. Igitaramo? Naho ndongera. Icyo gitaramo ko muri ufite ubwoba bumeze gutyo ni Eh, kino oya. munsi, ni icy'ejo, ni Ni icy'ejo? ni icy'ejo bundi ku cyumweru Ku gitaha. cyumweru. Ku cyumweru gitaha. Ariko ubwo kizabera muri nanjye nzabasha kucyitabira, nzarebe umuntu. Uri kuniga sha, uri kuniga, orosha. Ah, ntabwo ndi bukwice. Humura, Urusha. sindi bukwice. Ushaka kunyica rero. Utakoze igitaramo se? Abantu batakubonye se? Ah. Kanze turebe. Ni nkubitiraho imashini sha. Nzarebe umusitari utinya imashini. Ntacyo, noneho uretse manze ni. Nipomba umwuka. Eh. Naho ndongera gutinya, genda umuntu umugabo, genda umuntu umugabo. Naho ndongera gutinya. Oya da, naho ndatinya da. Reka nkubwire. Ubundi abasitari ntabwo mumenyere kwiyogoshesha imitsatsi. Oya da. N'ibyangombwa rwose, sinzi impamvu wowe wiyogoshesha. Cyane rwose. Oya. Byiza, reka mwihore, uzajyamo umeze nk'umuhira. Oya, naho nzaba meze nk'umusumba se kandi. Tega nkogoshe. Oya da, muri kugira ingano. Amafaranga yawe rero ndi kubona akoresha. Nkwereka, nkwereka. Hanze hari abakiriya bantu. Fata umutwe, fata umutwe aha ngaha, fata umutwe. Ubwo uzira ubyimba ugarura gutya na gutya. Ndahita mukubita urushyi. Oya da. Uyagendane, ntabwo njya kwita abakiriya ko nkawe. Ariko nawe nkubita birabira gukora wa mugabo we, wa mugabo uratse. Oya da. Ntitwabura kugenda. Nta najenda. Oya, ariko naho ndongera gutinya. Kafi, naho ndongera gutinya. Ariko baba bari kogoshesha bakagukata. Oya da. None. Ni ubwa mbere. Ni ubwa mbere uyogoshesheje. Aho ubundi twiyogosheshaga mu cyaro shawe nawe. Zanzembe n'imakasi. Umushi nawe tubimenyereye nka. Zanzembe n'imakasi. Oya da, ngaho shiraho, shiraho, nta kibazo. Uri uwo mu cyaro koko? Icyaro cyo mbese n'icyahera? Ariko nyagosha udacanye imashini shawe. Udacanye None se imashini. kwicana imashini ko ari bwikata imitsatsi? Ngaho yifungure ntacyo. Uretse se kandi uri gutangira kunyi. Wanyongerera amafaranga, ariko ndi kubona ugishaka kunaniza. Kandi umenya Wayogoshesha. umuriro uba ugenda wumvise umuriro yakoresha yanashyizemo amafaranga. Uriko kunesha umutwe rero nibyanga uhita uhaguruka ugenda. Ntacyo, ntacyo, ndemera nshyinyirize sha. Ndashinyiriza. Ariko se bwo ninakogosha, uri kubona abana banjye barara batariye ku 3000? Ngiye kugufata ku mbaraga zanjye none. Oya, buretse rero, buretse wa mugabo kandi wa mugabo. Ubwire.